Panda gari? Aga panda gari gato bakita kamini panda gari. Kajya mu police umwe n'ibisambo bibiri. Babizirikanye imipira kwa kundi sinzi n'ubizi. Nyuma yaho andashaka no kugura ambulance indi ya kabiri nari mfitemo. Buriya ambulance zibona amafaranga. Buriya umuntu umwe ni 180,000 ubundi kumutwara kumugeza kwa muganga mukuye mu rugo. Kandi nagu hano mu mujyi wa Kigali. None hari mu ruguru y'intara. Bijya muri za desa za turwose kandi uwo ni umuntu muzima none imirambo imirambo yo birahenda cyane uzi ko ari murambo ushobora gutwara amafaranga 180,000 yego ari umwana noneho tari no umuntu mukuru babiri imenyungu cyane hari umusaza ejo bundi natwaye shamujyana kwa muganga tubona ko ari bupfepe tubona ko ari bupfe tujye kumutunga ngo yakize none umuntu akishyura amafaranga ye kuko urumva ne nafashe ka avance kiwe niki ndayabasubiza ngira nte yararwaye hepatite muzuru bati urumukire Oya, nta bibabikazi. Ibyo bintu byose